بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله muri gahunda mumaze kumenyera tubazanira abashekhe batandukanye batuganiriza kubijyanye n'iki gisibo cy'ukwezi kwa Ramadan turimo mwagiye mubona abashekhe batwungura ku bumenyi bw'idini yacu ya Islam kuri ubu turi kumwe na fadilatu doktor cyangwa se doctor ariwe Sheikh Maniraho tugiye kumwakira kugira ngo adusangize ku bumenyi Sheikh Maniraho Muhammad fadilatu doktor tuguhaye ikaze kandi twishimiye kukuba ugiye kutugezaho isomo rijyanye na waqtu al-muslimi fi ramadan ese umuislam ni gute akoresha igihe cye mu kwezi kwa ramadan igihe cy'umunsi umuntu hiriwe yasibye amanywa ye niki yakoresha kugira ngo ataba mu banyagihombo fali yatafaddal mashkuran majura bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah وعلى آله وأصحابه وسلم نوكو الشيخ بيفوزي تجيكو غانيرا وكم إسلام وكي غكوريشا ومغانيا وي أفتي مكوزي كوا رمضان بفاندمي بإسلام إيو تفوزي كجيه تتجيه كوري تقوهيرا مري آية إتجيك جسيبو إغرقر من سورة البقر أيما نفزتي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يجي موسوبا نربغينو آية نيزا أكايس سنغورا أكايزا كوري إما نفغتي يمغا بيما مانا تقابا تجيس تغسيبا هكو تقابا تجيس أبا بانجريش غوين دم غابا شكو جلغو تي غوتي مرينو مرونا مرونغو دوسانغامو إجيه kwera ka imana cyerekene uvuga ati aba babanjije bivuze ngo hari ntago ikintu giye dutegetse gusiba ahubwo ni cyatubanjirije n'abatubanjije bategetswe gusiba kugira ngo bigire gute byongere mu mitima yacu ndetse n'abatubanjije ugutinya hari byinshi yo twakora ariko mbere yuko tuvuga ibyo twakora bimwe muri byo nuko tugomba kumenya ko umuyisilamu yemera kandi akanizera ko imitekerereze ye imyumvire ye iha agaciro igihe nkuko ari ikintu Imana subhanahu wa ta'ala yahaye agaciro muri Qur'ani muri aya nyinshi ndetse ikagenda irahira kuri bimwe mu rimwe byayo muri Qur'ani bitewe n'iki no kugira ngo tugaragarize igihe cyacu uko tukugikoresha byagira mu kwezi kwa Ramadan noneho bikaba akarusho muri aya zimwe navuze ati wal asr wadhuha wal layli idha saja no muzindi aya zigiye zitandukanye wa shamsi wadhuhaha إذا السماء انفطرت نزيندي نيشي إما نجيرا هنا كجيه كجيران غو إتكويرك أغاچيرو كيجيه كوير كوير مرغا كورا هنا نوني كازانيشي تكوا جواب القسم إكا تبغيرا نو نهو إكو دكوير إغو كوار إيو تجيند إلو مغوز مبغاوري موسي توامو ناغو مو إسلام ومغي منامانا نياكوري أتكيريزا ومفا كاندي وششوزا أجيند إلا كوميتكيريزي وغو التايم تيانغو سي تايم إزماني نكوا غو igihe n'amafaranga ahubwo umuyisilamu agenda mu gutekereza ati time is life ubuzima cyangwa se igihe n'ubuzima ntagatekereza ngo igihe n'amafaranga ahubwo igihe n'ubuzima n'ubuzima ku muyisilamu icyo busobanuye gikomeye n'ejo hazaza ku munsi w'imperuka ni akhir kubera ko imana yavuze ko ubuzima bwo ku isi hayawani n'ubuzima bubaho bukarangira ku buzima bwa nyabwo nubwo ku munsi w'imperuka ni ukuvuga ngo no kugendera muri iyo mitekerereze niyo myumvire yo kumenya agaciro k'igihe by'umwihariko kubera ko atari cyo dushaka kuvuga dushaka kuva muri Ramadan niho umuyisilamu akura kumva ko noneho akwiriye gukoresha igihe cye neza mu kwezi kwa Ramadan bityo ya misi mbarwa Imana yavuze ngo ayama ma'dudat akayikoresha neza akayikoramo umusaruro uzatuma abaho muri bwa buzima bw'imperuka tuvuga umuyisilamu akwiriye gutekerezaho kurenza ubw'isi agakora cyane ibirenze ni muri njyana rero dusanga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huko tubigaragara muri hadithi bitugaragara muri hadithi yakiriwe na n'umusangira ngendo ari we Abdullah ibn Abbas kandi akaba yeri mwene wabo kwa sababu yamuwaye hafi cyane arakubwira ati kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam cyangwa se kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajwad an-nas wa kana ajwad ما يكون في رمضان هنا يلقاه جبريل من حديث إن أنا كنت أقول إن ما إيمان يكون رجع جتادي كي إجا كريشة إن غفوز الشجع بطون غاني نقول كورا إن كورا بيجا ينزل كان يكوبجيشي مكويزي جان غصي كورا شباب نوس أنا كنت بيجا جل مكويزي في رمضان إنه هو بيكوا أكرشو إكيريرو نكيو دكويري غوشي كمهو مكويزي في رمضان هو كجيران غو تغفوش بوسا تكو كمينيا
umwanya umwanya tukwire kuguha ahubwo tukarushaho gukora byinshi bifatika twakwibaza ati rero ni ibihe twagakoze mu kwezi kwa Ramadan kurenza ibindi by'umwihariko hari ibintu byinshi dukwiye gukora ariko birahari dukoma ko twavuga ati ibyibanze ni ibindi bindi bikaza bishingiyeho kubera ko umuislamu ategetswe byinshi kandi byiza ariko hari ibyibanze ikintu cya mbere vandu muislamu dukwiriye gushikamaho ni iswala kubera iki kubera ko gusari ni ikintu cyangombwa kandi dukwiye gushyira mu bikorwa tugendera ku murongo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kubera ko niwe twigaho niwe dukoraho urugero nta wundi twakwigaho waruta intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kubera iki iswala nayo ubwayo Imana yavuze muri Qur'ani muri suratu Nisa Imana ivuga ati inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta iswala yategetse ku muislamu kugero naka cyanya cyunagaruka kwikora ku wishaki icyo ni cyambere icya kabiri Imana yagaye kandi ivuga nabi cyangwa se ivuma bariye bageze gute badakora iswala nkuko bikwire nkuko tubisanga muri suratu Maryam ku murongo wayo wa 59 Imana ivuga ati fa khalafi min ba'dihim khalfun adaa'u salata Imana yavuze abakoze guca cyangwa se kunyura kinyume cyangwa se bagakora ibinyuranye n'iby'iki n'iby'intumwa bakagira gute adaa'u salata baretse amasengesho Imana ikagaragaza ko fasawfa bazahura n'ibihano biki bihambaye cyane icyo ni icyambere iswala mu mwanya wayo ku gihe cyayo yagenwe kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala atwishimire nanone ntago ari iswala zitegeko gusa ahubwo nanone iswala z'umugereka duhera nko guhera kuki kwitarawe iswala tutarawe ni iswala rimwe na rimwe dutesha agaciro ugasanga twicaye ahantu twibere mu bindi turi kureba filimi turimo tureba series n'ibindi ariko mukuri iswala yitarawehe ni iswala ikomeye cyane ku buryo intumwa y'Imana yavuze ngo innahu intumwa y'Imana yavuze ngo innahu man qama ma imam hatta yansarf uzahagara na imam ku iswala yitarawe kugeza imam asoje agasozanya nawe uwo ngo azanikirwa iki qiyamu layl ko yakoze isengesho rya nijoro mu bindi nanone twakwibuka tugabizirikana vandu w'isilamu mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadan mu byibanze ni uko dukwiriye kuzirikana gufasha ubwo bigendanye no gufuturisha abatishoboye guha abafite ibibazo inkunga n'ibindi kubera ko muri hadithi mu gitabo cya muslimu hadithi ndende rwose ni Imana Muhammad yavuzemo agaciro ko kugira guti ko guha cyangwa se gufasha umwemeramana mu gihe biri ngombwa ndetse no mu gihe ubona akeneye ubufasha ndetse si n'umuyisilamu gusa n'umuntu uwo ari we wese kubera ko isilamu yahaye agaciro ikiremwa muntu mbere yuko iha umwihariko umwemeramana ayo intumwa y'Imana yavuze muri hadithi yacyo nabiro ati man nafasa ni mu'min uzagira cyangwa se uzakura man nafasa ni mu'min kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbata min kurabi yawmil qiyam umuyisilamu uzagira agafasha umwemeramana akamukuraho cyangwa se akamworohereza ku byari bimuremereye atabasha kwikemurira nko gufuturo imyambaro n'ibindi Imana nayo izamukoraho ingorane zo ku munsi w'imperuka intumwa y'Imana ikavuga ati man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhira uzahishira umuyisilamu warugiraniwe warugiye kwayibika akahisha zanengeza akamusitiri Imana nayo izamushira ku munsi w'imperuka nanone intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iravuga ati waman yasara ala mu'sirin yasarahu Allahu fi dunya wal akhira ni munjyanimwe uzorohereza uri iwere wese uremerewe Imana nayo izamworohereza ku isi no ku munsi w'imperuka nanone Imana ikavuga ati intumwa y'Imana ikomeza ivuga ati ikavuga ati wallahu fi auni al abd Imana iri tayari gufasha umuja wayo ma kana al abd fi auni al akhi mu gihe wa muja wa Allah subhanahu wa ta'ala nawe ari tayari yiteguye gufasha no kwita ku biremwa bya Allah subhanahu wa ta'ala iki rero noneho iyo gikozwe mu kwezi kwa Ramadhani Allahu akbar ni ibihembo byinshi kandi mu kuri bihambaye dukwiriye kuzirikana ndetse tukagira gute tukanabishikamo ikindi dukwiriye kuzirikana abafandimwe b'umwisilamu rimwe na rimwe usanga duha agaciro gakeya ni ukumenya ugusingiza Allah subhanahu wa ta'ala mu ngeri zitandukanye
nkukuvuga subhanallah ubutagatifu n'ubw'Imana la ilaha illallah nta yindi mana ikwiye gusengwa mu kuri uretse Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar imana ni inkuru ndetse n'ibindi bisingizo nk'ibyo ngibyo dukwiriye kuzirikana kuva alhamdulillah gushimwe nuko imana n'ibindi byo byose mu kuri bifite agaciro gakomeye cyane dukwiriye gushikamaho kubera ko buri jambo kuri vuze na masabu menshi kandi byiza umutima nkuko tubisanga muri hadithi n'umwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragara mu gitabo cya Imam Muslim aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiye abasangirira bati yavuga ati sabaqa al-mufarridun intumwa y'Imana yagaragaje ko bamaze gutera ngo kisango se baratse ngo se batanze abandi ibihembo al-mufarridun barebaza ati mal mufarridun ya rasulallah mal mufarridun ya rasulallah abo ngabo mufarridun ni bande intumwa y'Imana intumwa y'Imana yavuga ati azakirina Allah kathira wa zakirat ni bariya bibuka Allah subhanahu wa ta'ala bakamusingiza baba mu bagabo ndetse no mu bagore ni byinshi rero twavuga mu dukwiriye kwicaraho muri uno mwanya ni dute umwanya mu kwezi kwa Ramadhani ariko icy'ingenzi twasorezaho cyangwa se muri twavuga nuko dukwiriye kumenya ko umwanya wacu atari uwo kujugunya kubera ko uzibeshya agatuma umwanya ni igihumbi gikomeye kandi azabahuye n'ishyano rikomeye kubera ko Imana muri Quran suratul hashr mu murongo wayo wa 19 wa 20 Imana subhanahu wa ta'ala yavuze ati ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون مغصوزا إنو إزنو آي بير زردوه مرهنغو إيمان سبحانه وتعالى إلا فقطي نا إيمان فقطي نمرميني نمزايب نغبارية باجي زغوتي بيباجي إيمان سبحانه وتعالى bibagiwe umwa inema yigiye imana yabahaye bibagiwe inema za Allah subhanahu wa ta'ala mu kwezi kwa Ramadan bibagiwe icyo bakwiriye gukora barangije imana ibaha no kuyibagirwa fa ansahum anfusahum imana ikavuga tabo ngabo nibo nkozi zibubi si bibi no gukora ibibi ni kwa kundi usanga buri gihe twibutswa nge nawe twibutswa dusoma Quran dusoma hadith tukaba muri babandi mwana wose bafite kibu na kibu no kutemera ukuri no gusuzugura abantu aya ziradusomewe noneho we ushyizemo kwiyumva nagusheka kugaruka ku murongo no kwicuza no gufata inzira nziza itunganye niko rero Allah subhanahu wa ta'ala yabavuzeho ko nawe abakwibagirwa roho zabo bakaba mu nkozi z'ibibi Imana yarangije iravuga ati ese barangana bafite agaciro kangana bariya bazajya mu ijuru na bariya bazajya mu murimo أصحاب الجنة هم الفائزون نحن نشدي كنيا أبصر جم نجرو نبوا بفتح قطين سيمان أكو يام بابا ينام كاندي كبابا نرا كاندي أدوها كوم فا دينشي تو كوري كنا إبجيزا مريب جو كاندي أدوها كوزا مريب بابا دي أبصر جم نجرو رجع كموسي مروكا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم لك دشيمير دكتور كبيو أدوسانجيج كبيجاني نمغانيا umuyisilamu yagakwiye gukoresha neza muri Ramadan umunsi wawe wagakwiye kuwukoresha ute umwanya wawe wagakwiye kuwukoresha gute igihe wasibye turungutse kandi tuvuga duti jazahullahu khaira Allah muhe ibyiza byinshi ku mizani ye yo kuba yemerewe kuza no gusangiza abayisilamu ubumenyi tunamusaba yuko ubutaha aho tuzakenera yuko yongera kutwungura yazaza agakomeza kungura abayisilamu ko turunguka iyo turi kuganirizwa n'abashehe batandukanye turavuga duti rero turagushimiye kandi dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yatwakirira igisibo cyacu twese no kwigomwa tunasaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaturinda kuba muri babandi babanyagihombo kubwo gukoresha nabi igihe cyabo mu kumunsi igihe basibye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته